Tugiye kongera kubahereza iyi Urugo Rwanjye buri wa kabiri. Ndumva tugiye gukora buri munsi kuko twari twarahagaze kugira ngo dustocke byinshi tubahereze. Ni ukuvuga ngo guturuka ku wa kabiri, sinyabone ku wa kabiri ra? Guturuka ku wa kabiri. Guturuka ku wa kabiri turabahereza Saa buri kumi munsi, n'ebyiri. buri munsi. Umva, guturuka saa 12, saa 12 muvuye mu kazi, mumaze kuruhuka, turakomeza tubahereze iyi filime Urugo Rwanjye mwakunze muri benshi. Reka finale tuyikorere ahangaha. Oya, mbabarira, ntabwo tugiye guhita turangiza filime kandi igikomeje. None se? Abantu baracyayishaka. Ariko njye reka nkubwire ikintu. Yego. Njye byose mbivuyemo. Fofo, ica, njye mbivuyemo. We ni ukurya gusa, eh? Sindi umugore watetse. Murakoze cyane. Banyita Uwamahoro Antoinette, nkaba nkina ndi Mukamfizi muri iyi filime bita Urugo Rwanjye. Murakoze. Murakoze. Njye nitwa Irunga Ronje, nkaba nkina ndi Rwego muri filime yitwa Urugo Rwanjye. Mu Rugo Rwanjye kandi uyu nguyu akaba ari umutware wanjye nubwo yanyanze. Mu rugo rwanjye uyu nguyu aba ari umudamu wanjye nubwo atabyara. Muri make ubwo ndi ingumba. Y'amatwi. Urakoze cyane. Ariko turishimye muri iyi filime, turishimira kuyikina n'ubundi kandi dukomeza kubaha ibyo namwe twumva twabigishaho muri ziriya ngo nubwo umerera nabi uranyanga, ariko hari igihe mbona yuko unyanga. Oya, ntabwo ari ukukwanga, sibyo? Biriya mba ninjye ngo ngukosore. Erega uba mu buyobe, ngaho ngo wagiye gusenga, ngaho ngo waraye mu butayu, ngaho ngo utese. Erega burya bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo usamba ntaho adapfunda imitwe, urabizi. Ubwo rero iyo mbona nanjye uri gushaka umwana kandi nkumva yuko Ari we wakagombye ari kumva. njye, oya. Ariko rega burya njyewe icyo nasamye, icyo nafashe nicyo gisohoka. Mu gihe rero utakimpaye ngo ngifate, Ni ukuvuga ngo ntabwo ushatse ushobora. kuvuga ngo njya gusarura aho ntahinze. Oya, ntabwo uvuga ngo ugiye gusarura aho utaye, ahubwo urahinga ntabwo birera, urashaka gusarura bitarera. Okay, ndahinga nkarumbya. Rwego, urabwiwe, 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 urabwiwe. Ariko ntacyo, buri Imana izatwibuka. Imana hari igihe izatwibuka, ariko nuko izanyibuka nanjye maze kuva mu masezerano. Gusa hari akazina keza nkunda kukwita, sha nkumva ndishimye. Akahise? Kidumbari. Hari akazina keza nanjye numva nkwita. Reka ngaceceke. Reka ngaceceke. Ako kari akanyuzemo, tukagira ngo rero duse naho tubabwiye yuko n'ubundi twongeye kugira ngo dukine amascene menshi menshi menshi, harimo ibyo tubabikiye byinshi. Filime Urugo Rwanjye irakomeje. Twongeye rero kwishima cyangwa twongeye kuvuga ngo tugiye kongera kubahereza iyi Urugo Rwanjye buri wa kabiri. Ndumva tugiye gukora buri munsi kuko twari twarahagaze kugira ngo dustocke byinshi tubahereze. Ni ukuvuga ngo guturuka ku wa kabiri, sinyabone ku wa kabiri ra? Guturuka ku wa kabiri. Guturuka ku wa kabiri turabahereza Saa buri kumi munsi, n'ebyiri. buri munsi. Umva, guturuka saa 12, saa 12 muvuye mu kazi, mumaze kuruhuka, turakomeza tubahereze iyi filime Urugo Rwanjye mwakunze muri benshi. Urabona ni ku busabe bw'abantu benshi bahoraga batubwira ati rwose iminsi mwaduhaga ni myinshi, ariko bibaye byiza yajya iba buri munsi, buri munsi. Urumva rero, kugira ngo umuntu agusabe ikintu cya buri munsi, buri munsi, ugomba nawe kubanza kwitegura kugira ngo bitazagera hagati bakabibura. Bakabibura. Kandi ntabwo aricyo kintu twifuza. Niyo mpamvu rero twari twavuze tuti reka tube duhagazeho kanya gato cyane Turi tutagira ikintu kubategurira. tubaha, twuzuze stock. Nitumara kuzuza stock noneho dutangire tubahereze. Tuze tuje. Noneho reka mbabwire, ije ari umuriro. Umva uko bavuga Rwego, ije ari umuriro, ni ukuri biteye ubwoba. Oya, ntabwo biteye ubwoba, ahubwo birashimishije, kuko ibintu ngiye kugukorera, sibyo, kuri njyewe ni umunsi mukuru, ni ukuri kose. Ntacyo. Ndabigutegurije. Ariko nta kibazo, nanjye Imana yanjye iranzi, nzi yuko ngewe senga iyo mu ijuru. Ngewe se ngasenga iya Dore Nawe niyo mu ijuru. Nawe niyo mu ijuru, nawe niyo mu ijuru. Erega mutwe wanjye ndagukunda, ni nayo mpamvu mba ndikubwira gutyo. Hano mudukurikiranye, ibyo ari byose ni mwebwe muzaca urubanza. Njye niyo mpamvu nikundira Fofo. Utubavu mukunda ni iyihe? Ntagaza nibyo kuzana ngo Imana yo ngo yo mu ijuru, ngo Imana y'ikuzimu, wo bari kumbwira chéri, chouchou, ufite uruhara rwiza, ufite ubwanwa bwiza. Ariko uyu nguyu niyo yanankozeho gutya mba numva ari nka kirida bari kunjomba. Ni impamo y'Imana. Umva bikiraho kabisa, mbabarira, sibyo? Nareke. Murabona rero ko tubabikiye ibintu byinshi byiza cyane, kandi rwose tubizeza yuko ibyo mwabonye byari byiza, ariko none ibyo musigaje kubona nibyo byiza kurushaho cyane rwose. Kandi ndabizeza ko ku bufatanye bwanjye na Mukamfizi ariwe mama na ekipe yose n'urugo rwo kwande buretse ijya kuri sheri kuru. Yego, okay, turanza twivuganira na sheri wanjye Fofo. Aha njyewe nakuvuze, ariko wumvuze ngo iki harya kidumbari. Urakoze. Yes, tubahishiye ibintu byiza cyane, byiza cyane pe. Oya nimureke murebwo kidumbari azaba ari kumwe n'iyo shoreke nyine nanjye mvuze yaje kusenyera urugo, sibyo? Nakuru yose. None ushatse kuba kari Caterpillar yaje gusenya urugo? Yaje warenze Caterpillar. Yaje agira ngo ni nk'iki Ariko reka nkubwire ikintu Mukamfi. Reka finale tuyikorera aha ngaha. Oya mbabarira, ntabwo tugiye guhita turangiza filime kandi igikomeje, abantu baracyayishaka. None ngusaba ikintu. Yego. Vuga ngo Fofo mwiza. Inshoreke mbi. Fofo mwiza. Inshoreke mbi. Finale none igiye kubera hano. Ntabwo ishobora kuhabera kubera ko filime iracyakomeza. Ntimugire ikibazo, ntabwo ari filime turi gukina, kandi kugira ngo tubereke noneho ibintu biri imbere ukuntu bimeze kandi ari byiza. Kandi noneho ikindi, comment zanyu tuba tuzikeneye cyane, kuko plus muduha comment nyinshi, plus tugira natwe ikintu turushaho kwiyunguraho no mu kongeramo cyangwa mu gukuramo cyangwa se mu kongera uburyohe bwa filime yacu Urugo Rwanjye. Kandi noneho n'undi muntu waba ufite ikindi gitekerezo akaba abona atari byiza kukinyuza muri comment, hari nimero babahaye ushobora kujya munyuzamo ibyo bitekerezo mukabitubwira, kuko ni mwebwe ba boss bacu. Mudahari urugo rwacu ntago rwabaho. Niyo mpamvu natwe tububaha cyane, ibitekerezo byanyu turabyubaha. Njyewe na kidumbari wanjye, ariko mwana ukuntu uhise nitetesha yawe kandi ngomeze nigirire njyewe n'ingumba yanjye. Oya ndekera aho ngaho, ndekera. Ariko njye reka nkubwire ikintu. Yego. Njye byose mbivuyemo. Fofo ica. Njye mbivuyemo. We nukurya gusa. Sindi umugore watese. Uri umugore watese? Ibyo byose ni mu mutungo w'umugabo wanjye. Komeza ubirye. Umugore watese nyine aricara bagahaha nawe akarya. Wenda abona ari mu gahe gato cyane, ariko njyewe nabimazemo imyaka 20. Oh mana yanjye. Imyaka 20 se wageze kuki? Uretse gutera umugabo agahinda wageze kuki? Nageze kuki? Ibyo waje usanga wicayemo, yaba nayo mafaranga, yaba niba uri kuriramo nibyo wabiguze, ndabizana mbishyira hariya. Ntabwo uzi muri iyo myaka 20 tugishakana uko byari bimeze, ntuzi n'iyi mitungo ahantu yaturutse.